umupira akuyemo n'ibipfunsi fist yawukuriyemo hanze ya surface hanyuma kandi ubwo akora save ziri kurusho za zindi uvuga ngo byarangiye eshatu nizo byari byarangiye urabona ya baro baba baguteye no ngo utayikozeho wayikuremo neza ku murongo yahita ijya mu izamu eshatu so ikindi kiza rero afite n'ama reflex meza akantu ko kurekomanda kuri fiacre gusa n'ama sorti nicyo na atinda gukora arezita gusohoka mu izamu Lorenzo amanota ntwari fiacre narebye ku mbuga nibura eshatu zitanga amanota ku bakinnyi bakora statistiques z'umukino narebye ku rubuga rwitwa SofaScore urubuga ni icyatwa mu bijyanye no gutanga amanota reba no ku rubuga rwitwa Footmob urwitwa All Football urwitwa Flash Score bose batanga amanota y'abakinnyi izi mbuga zahurije ko fiacre ari umukinnyi wagize amanota menshi umukino niwe waje mu bururu burya abakinnyi bagize amanota meza cyane baza mu bururu abakurikiye bakaza mu cyatsi abagize amanota mabi baza mu muhondo mbere rijya gusa n'umuhondo cyangwa se rijya gusa na kaki ukuntu so ntwari fiacre izi mbuga abamuhaye amanota menshi bamuhaye amanota 9 n'ibice 4 ni hafi gukora 10 out of 10 yego yagize match navuga ijya kuba perfect 9 n'ibice 4 kugira ngo umve ukuntu bikomeye mu bakinnyi bose bakinnye umukino nta n'uwagize amanota 8 wundi nta wagize 9 nta wagize 8 abandi bari hafi ye bari amanota 7 n'ibice so yagize umukino ujya kuba perfect nahoze mbona ahantu bamutuka ngo yatumye baribwa ngo yarishije abantu muri bet abantu bari bashyiriho Nigeria bariwe kubera ntwari fiacre bari bateretse amafaranga menshi amamiliyoni bamututse cyane yakoreraga igihugu Kenya ngo nuko byakira ya muri defense kuri kabiri Ombolenga ku munsi w'ejo hari ikintu mushimira gikomeye cyane Ombolenga yakinnye zone ye hari ukuntu yajyaga azamuka twari tunafite ubwo bwoba tukavuga ngo Nigeria ko ifite bademora kumanira bacukuweze nahirahira gataruri ya ruhande ba Ange bakajya kumukuvura barasiga icyo mu mutima wa defense usange Nigeria itwibye umugoni dutsinze igitego yakinnye zone ye pe ntabwo yakoze ibintu byo kuva mu mwanya we Lorenzo Ombolenga afite nakinnye umukino wose arawurangiza hanyuma akora clearance no mupira ukubura ugana muri danger cyangwa ugana imbere izamu ryawe yakoze clearance imwe a block shot rimwe rigana muri surface hanyuma kandi akora interception imwe interception gushaka kuvuga iki rugaju nuko kwa kundi baba bagiye gupasanya tuvuge nge nawe turakinana kwizigira ntagakina muri equipe yacu ugiye kumpa passe mbere yuko ingeraho kwizigira gahita yinjiramo akayimwamba yingereho mbega agakupa ko bariva kuri Lorenzo ukinana na Rugaju none akakupiyo connection yatasumaye agahita tackle imwe ntiyigeze acengwa n'umukinnyi n'umwe mu Nigeria kandi urumva uruhande rwo gukina zone uruhande rwari abakinnyi bakomeye beza ntiyigeze acengwa n'umukinnyi n'umwe yarafashe Ademola Lookman afite amanota 7 yuzuye Ombolenga fitina amanota 7 ku 10 ni meza hanyuma Claude niyo mugabo Claude hari ikintu cyo kwishimira cyane uruhande rwe nirwo twakoresheje dusatira burya mubyibuke ko twavuze ngo yagumye mu ruhande rwe uyu Ombolenga ariko ubwo ruhande twanimiragaho je yacu ruhande twatakiragaho namwe ibonye iminota 20 ya mbere approach yacu yarukwereka Nigeria ko duhari twatangiye tuyataka twishyiraho igitutu tuyereka ko tutayitinye iyo minota burya ni nayo yatumye Nigeria bati ya kipe nagari kipe yoroshye kumenyera tuze gukina tubizi neza ko ari ikipe ishaka kuduteza dani uzi uruhande rwatumaga nyine iyi animation ikunda n'urwe na Barafinda yazamukaga cyane bakagerageza guhindura amakross tukakura amakorneri kandi yugariraga neza cyane agakorerwaho n'amakosa yewe vraiment Claude ahantu ari nje navuga ngo Lorenzo ugiye kumuha amanota ariko numwe mu bakinnyi bagize match dasanzwe niyo mugabo Claude yakinnye iminota 90 yose niyo mugabo Claude yakubuye imipira igana ku muzamu w'u Rwanda inshuro 5 imipira 5 hanyuma ya block shot rigana mu izamu inshuro imwe shot rimwe yakoze ku mupira inshuro 69 atanga passe zageze aho zijya kugero cya 76% kubera ko yakoze passe 46 zigera kubo yazihaye urumva ko mbyukuri yagereje kwitwara neza cyane niyo mugabo Claude amanota 7 n'ibice 4 yakuye kabisa yafunze umuntu bita Chukwueze bamuvanaho bagira abo bazana Simon Moses bigaragaza ni uburyo ari heza kandi anakora ama attack dufite abakinnyi babiri ndabajyanirana Ange na Manzi bakinanye imyaka 7 kuva muri Rayon ndetse no muri APR ariko mu Mavubi urebye bakinanye nk'itatu yikurikiranye bamaze kumenyerana ku rwego rwo hejuru
ikintu cyiza hagati yabo baruzuzanya. Umuntu witwa Ange niwe wiyangaja cyane akagenda akagundagurana n'abataka, hanyuma Manzi agakina baro za nyuma, bya bindi byitwa kuyobora defense. Ikintu cyiza kiri muri Manzi ku giti cye nuko muri iki gihe yakoze umubiri wafite imbaraga ku buryo mu bintu by'amadiweri iyo Ange atakoze diweri nk'ahantu yagiye agongana na Osman bagaserera, mwabibonye batongana, ngo ni nako Jules yambwiye ko ari nako byagenze muri Senegal, burya ngo yabaga tukana na Mane ku buryo abakinnyi hari igihe barakara. Ni ijambo riri dati ariko ni rya jambo ryo mu cyongereza ritangirwa na F na U, bya bindi muzi bajya batukana nyine ya F and U. Ariko abakinnyi barabikoresha cyane, barabikoresha cyane. kuri Benesse ntuzi ko yari yarakubise ni kuri Lesotho yabanana umuntu cyane biteye ubwoba, ni kuri Lesotho amaze kuri ikintu cya confidence. Ariko n'aka kantu ko kuba umwana w'igikondo k'ubukabushi k'umunyakigali gatuma nyine bimworohera n'akajwi. So communication rero yari kuganira na Ange, umuntu utuje, Ange akamwubaha cyane. Ni padiri, Ange ni padiri, ni n'uwo mu by'Imana. Ange ni padiri rwose, mu gice cy'abihaye umufarati. nakunze video Lorenzo yifashe twicaranye turimo turogeza umupira, video agaragaza uburyo bari abakinnyi babiri iriya duo bakinnye umuntu bita Victor Osimhen, bamubikiye baramubika ku buryo umwe yajyaga kugenda agasiga undi baganira. Iyo niyo bita communication, sigarane ndamuguha. Iyo niyo bita communication. Iyo video abantu baze kuyireba kwa Lorenzo kuri Instagram no kuri TikTok, muze kuyireba uburyo bamukinnye. Wayifashe ndeba mpita mbibona ko urimo abazumi iyo muvuma arabazumi. Aba bana aba bahungu bombi, aba basore bombi bahuje ikintu, ni abantu beza. Umutoza Antoine Hey nigeze kumubaza aba appointed nyuma Antoine Hey, ndamubwira atangiye kubakoresha cyane, ndase ko Rwatubyara umukinnyi mwiza abantu bakunda wafatishije, wamaze igihe akinana na Salomo, icyo gihe ari no hanze, kuki utamukoresha ugahitamo bano bombi? Aravuga ati aba bombi hari ikintu bahuriyeho. Burya ibintu byinshi muri kona uno mutoza dufite turaza no kumugarukaho, ni ibintu yakomereje ku bya Carlos, yaciye ku bya Carlos yadutoza. Kandi Carlos yatozaga umupira mwiza cyane. Yaravuze ngo bombi umupira dukina umuntu abantu bakina umupira ku kirenge, ni abantu bazi gutangirana umupira. Ati kandi cyiza cyabo bombi ubwo rabajyanirana mu amanota, ni abantu bombi beza mu kirere. So navuga yuko security ya Central Defense yacu irahari. Imibare yabo rero ndahera kuri Ange Jimmy Mutsinzi yakinye iminota yose, bisobanuye ko atasimbuwe. Yakoze clearance gukubura umupira ugana mu izamu ryacu inshuro 3, hanyuma abroka amashoti 4 ya adversaire, hanyuma kandi akora interception rugajo isobanuye imwe, atera tackle imwe nziza cyane, acengwa inshuro imwe yonyine. Yakoze ku mupira inshuro 50, atanga passe 34, 30 zigera kuba zihaye neza cyane. Ubwo ni accuracy muri pass kugero cya 88%. Urumva ko mbyukuri ari hejuru cyane. Duel hejuru mu kirere, yagerageje duel inshuro 3, inshuro enye, 3 arazitsinda. Mu byukuri yarameze neza cyane uwo bita Mutsinzi Ange Jimmy, amanota 7.6. Mugenzi we Manzi Etienne yakinnye iminota yose, akora clearance n'akoze nyinshi cyane ko ari uburi imbere, yakoze clearance 12 mipira kubuye ya adversaire mu byukuri gana mu izamu, hanyuma akora interception imwe, acengwa inshuro imwe gusa nayo yakoze kuri ku mupira inshuro 50, touches 50, passes nizo zari sankaho ari